ako mama nawe wamufasha ukamuhitiramo siwe mama we si n'uburenganzira bwe arega burya nta mwana ushaka iyo washatse uba wakuze kumuhitiramo ejo ugasanga urugo ruramunaniye ukajya usanga avuga ati mama niwe wandoshye hariga ibyo byo kuvuga ngo amahitamo byari ibyacu by'abagenga ariko ubu ngubu iterambere ryaraje mbese umukobwa arirebera reka mama ibyo ndabyumva banza wumve ko ari akaruru wawe nimba abasore batatu bamuhuriyeho urumva yagira amahitamo gute kandi nawe ubwo wakugisha inama rwose umva rake ndagukunda kandi mfite na gahunda ndabizi ariko nyine nawe gerageza pe gerageza umwe umwanya mpitemo ubundi kuki ushaka kumpata cyane ni ukubera iki umva rake ariko nta mpamvu nimwe ushobora kuma yatuma njya mu marushanwa na Ganza rwose mbabarira kandi urabizi ko ari inshuti mwamenyanye ari uko njye nawe tuzanye kugusura ndetse ubwo koko ndutisha umuntu wari inshuti yanjye koko nyine ibyo ndabizi ndanabyumva pe ariko nawe unshyiraho pressure ndende ariko ibyo ntabwo byumvikana rwose ahubwo wowe wakagombye kwihangana ugategereza nyine ngahitamo ntuzi ko bajya bavuga ngo ubutuhuti byari bitabona se nibyo birumvikana ariko nawe ntabwo wakanshyize mu gakino nk'ako ngako ariko se ubundi iyo umubwira akaguharira cyane cyane ko nawe ubizi ko umuzanye atari urukundo nawe urabizi ko utankundaga ninjye wagukundaga njyenyine ubwo se yakugishije inama umubwira ko yahitamo undi deneri Ganza cyangwa Chris rega mama abakobwa twaragowe abasore badukunda ni amagana muri abo bose mama biragoye guhita mu niyo mpamvu umuntu aba agisha inama reka rero tujye inama burabona mukuru wawe yahitamo undi erega buriya rake inzira ntabwo ibwira umugenzi iyo nza kumenya ko wamundaga kuriya ariko ntacyo ibyo reka tubyihorere ariko nagusabye imbabazi imbabazi naraziguhaye ariko ni wowe ubwawe winjijemo umuntu erega sheri iyo nza kubimenya ntabwo mba narakoze ikosa rimeze kuriya gusa ariko nanjye kuba naragarutse ntabwo nzongera kugenda uko byamera uko ariko kose ngo rero niba utazongera kugenda ihangane utegereze kuko ni wowe wabaye nyirakazihamagarira niwe wazanyemo Ganza rwose ihangane rero utegereze oke nta kibazo rekaniye kuguforosa ariko gusa nizere ko igisubizo cyanjye kizaza ari yego kuko ntabwo nteganya kuguhomba ene ni karibure sitari kabisa wese wari ukomeye namahoro nanjye ndaho birumvikana oke sha nyine impamvu nanjye gusura hari umukobwa nyine mfite inshuti yanjye nuko mbona afite zigi zajya ariko nashaka nyine tuzaza imperekezo iwabo tugiye kubasura noneho ubwo ngubwo nyine ndimo nditegura ko zigi zajya nizivamo nahita mfata irembo nta kibazo nkamushyira mu rugo ibyo ni byiza ibyo ni byiza urumva ni umushinga nyine ariko mu byo byose igitekerezo ni cyiza we ntabwo nabura umwanya rwose kuguhereza erega buriya Ganza ubuzima bwa gisore ntabwo aba ari sawa butuma umuntu yitwara nabi ugasanga n'ibyo akora kenshi kimwe n'imwe nta n'imibare irimo niyo mpamvu nyine bakeneye nk'abantu b'abasore ubanza w'umperekeze tubanza ugiye gusura mu rugo iwabo nyuma yaho niba byaciyemo neza kabisa nayo mpita nyine mfata irembo kabisa n'ubakuru ibyo bintu ntisaba cyane ariko nanjye mfite umukobwa umeze neza Chris wa musore w'inshuti yanjye ubundi hari umukobwa wakundanaga sinzi ko byaje kugenda aramwanga naje kumuherekeza iwabo ni uko nguko twamenye koko se nuko byagenze yaguhaye ipasi oya Chris yari yamwanze ubwo sinzi ibibazo bari bagiranye umuseke urabona rake biri bugende bite umva nanjye yangishije inama pe buri kintu namubwira ngaho nawe rero abasore batatu bashaka kumusaba bakanakora n'ubukwe gusa nyine njyewe numva yahitamo Ganza kubera ko nyine
Ganza niwe wamukuye mu marira igihe Chris yamwangaga. Njye nicyo cyatumye nikundira Ganza. Ke, njye ntago ariko mbyumva. Njye numva yakihitiramo Lionel kubera ko ari we w'umukire. Ngaho nawe bitekereza ke, urumva azajya mu rugo yakenera isabune akajya kuyisaba. Yakenera ikibiriti cyo gucana akajya kugisabiriza. Ubwo rero njyewe ndamushima amwisabira urukundo. Urukundo se araruguhaye cyangwa nyine aracyakurerega ntabwo mwari rwashinzwe imbizi. Ya, urukundo yararumpaye. Ahubwo yageze igihe mubwira ibyo kubana, arambwira ngo nimbe ndetse ho gatoya. Ahubwo uzi ko numiwe. Uramuvuze neza ngira ngo niwe uvuza wanjye. Cyangwa se ukajya ngo ni murumuna we wanjye ngo baravukane. Kuko niba baramutse batavukanye, kuri njye nabita impanga. Nanjye nuko yambwiye. Reka, nuko byagenze. Umva naramuporopoje rwose arambwira ati oya uretse gato ngo mumwe yamanze gutekerezo ariko wenda ntawamenya avamo y'ukuntu abakobwa b'iki gihe bameze muri iyi minsi abakobwa basigaye bagoye birumvikana ni ukudushyira ku munzani ubanza bagashungura cyangwa se wenda ugasanga aracyavuga ngo wenda ngo yarangije kwiga ntabwo bavuga ngo wenda niko akunda kubwira ngo ndakiga basigaye bafite impamvu nyinshi utamenya baragoranye wenda ntawamenya ariko nta n'ikibaba bitwaye ariko ubwo nanjye ngiye kugenda nkure nawe mubwire ko wenda nzamusura nzamubwira yenda nyine ko nzahagera wenda ntazi komplike cyane wenda nimugoroba dushobora kujya cyangwa se tukazajya ejo mbigabiterwa n'umwanzuro ari buze ko murabona haracyari kare oya nta kibazo rwose ejo tuzagerayo nta kibazo birumvikana ariko soso aho nawe wabigendeye ku mafaranga kandi urukundo si amafaranga ariko Lucky nawe ntago ari umwana azahitamo uwo ashaka muri bariya basore batatu Lionel na Ganza na Chris ndabyumva urukundo ntabwo ari amafaranga pe ariko nabwo udafite amafaranga isi irakubona ariko nyine ugendeye kuri ibyo ngibyo Lucky nawe arabizi neza ko Lionel afite amafaranga ubwo rero azahitamo ikimunejeje niba azakurikira amafaranga cyangwa niba azakurikira umukunda none se ke umuvandimwe tumufashije iki njyewe rero soso ikintu nafasha Lucky ni uko yambwira icyo akunda niba akunda w'umukunda nyakumukunda cyangwa niba akunda ufite amafaranga njye niho nabona nyine inama namugira akabona amahitamo meza uke nta kibazo reka tubireke naza aratubwiye nyine wewe ukabyumva ahubwo kereka duhaguruke tunigire mu mirimo erega ma kamubwira ku byagenze nyine urabizi nawe nkundanye na Chris noneho Chris turashwara mu gihe twashwanye hahita hazira muri Lionel noneho mu gihe Chris agarutse aje nyine azazanye na Ganza noneho Ganza nyine nawe arampropose nyuma yaho rero Chris aza kunsaba imbabazi ariko se ubwo wabemerewe ute wamwemerewe ute kandi uzi ko ufite abandi babiri wari wemerewe ariko muzi ko mwebwe umwishyira mu bibazo umuhungu wa mbere uramwemerewe uwa kabiri uramwemerewe uwa gatatu uramwemerewe byitwa gutendeka none se ma njye nari nzi ko bazansabira urukundo icyarimwe kandi rega umuntu abagarira yose ntago aba azi irizarumba n'irizera none se Ganza wambabariye koko kare kare ariko ko twari tugeze mu gihe cyo gusezerana ni ukubera icyo uri kumbangamira mani Ganza kese kese urabizi Lucky uzi ukuntu twamenye sibyo ntabwo nigeze guca inyuma ngo ujye gutereta Lucky kandi nzi ko mwari muri inshuti uzi ko Lucky twabaye inshuti mwari mwaratandukanye none si ubwo ugiye kuzana ibyo bindi by'amagambo gutyo hari ubwo nigeze ngutwara umukunzi nyine nanjye ndabizi ko mwakundanye muri ubwo buryo ariko wibuke yuko twari twakundanye mbere hanyuma se umusigira iki ubundi wumvaga umukobwa nkuri yari kumushyira hasi ukabura umuntu umukunda njyewe urabizi nabwiye umukobwa ko umukunda aranyemerera rero ndumva njyewe bitakwikuzamo ibindi bintu wenda ngo umubano wacu uzemo igitotsi kandi ukadusanga turi inshuti umva mbanze nkubwire Ganza ntabwo twakomeza gukundana dupfa umugore ubwo njye nawe turatandukana ariko Ganza nawe banza ushyire mu gaciro nawe urabizi uburyo nakundaga Lucky ariko
umenye ko ntazi bana zidakumanya amahembe mana. Iyo nza kuba ntamukunda cyangwa se ntaramukundaga ntabwo nari guhindukira nkakubwira ngo tugende kumusura. Hanyuma rero ndeka kubaza uzahitamo muri bariya basore uzahitamo Ganza Chris Lionel uzabikurute ma nukuri ntakubeshye biracyancanga pe kuko bose bankunda kimwe hahandi nabuze nuko nahakaniramo n'umwe nibura karenge yakubwire sinakwivanga mu by'urukundo rwanyu uzicare uhitemo umwe kuko na twebwe mu gihe cyacu wakundanaga n'umusoro ma nyine ndacyabitekerezaho nzababwira uwo nahisemo ariko se bose bazi ko bagukunda kandi nawe urabizi Ganza ujya kumukunda ntabwo wigeze ubanza kumbaza nari kubanza kukubaza se yari mushiki wawe yari mubyara wawe mwapfanaga iki cyangwa ujya kumukunda warabanje urambaza ariko se mana impamvu uri kunyiryaho gutyo ni uko ufite inzu wumva ko wahita umushyira mu nzu yawe ni uko njyewe nkiri mu bukode ntabwo Chris ibyo bintu by'inzu uzanye ni ibiki ibyo ngibyo nta kintu bisobanuye umva nkubwire mana kandi unyumve neza ibyo umuntu ntaho bijya n'ubundi ntarahitamo ubwo ntamitamo cyangwa wo kaguhitamo ubwo nta kundi nyine ntabwo nzi uko bizagenda ase kiri ubundi uba ufite ubwoba bw'iki icya mbere nta nzu ufite nta n'ikindi kintu wibereye ubundi se urumva yaguhitamo ubukwe buzaba ryari uzi ko n'ubu ngubu bahaba bambwiye ati kutubwira ngo bimeze gute gukora ubukwe nyine mba numva ufite n'ipfunwe yo kubivuga ubukwe se mbega nawe mama mushaka kwihutisha ibintu nabaye muretse ariko si bwo ndaba ndetse kubera basa ntabwo nkunda ndagukunda pe n'umutima wanjye wose ariko nabwo hari impamvu nyine ntajya mpita nemera ubu ariko rakireka njyewe mbanze nkubwire n'ubu ngubu nari namaze gutegura inshuti yanjye rwose ngo tuze kugusura urumva amafaranga ndayafite wambwiye ikibazo cyose ufite tukagikemura ariko ubukwe bukaba kuko buri gukomeza gutinza ubukwe rwose urimo urampendesha ubu ntabwo ubizi neza ko ubusore koko buhenda cyangwa mbwize ukuri byahita wenda ntabwo nshaka gukundana nawe cyangwa se kubana nawe kuko kamaze nkubwize ukuri ntabwo wazana mutuvuye ngo wenda se nguri kwiga ntabwo ufite ikibazo cy'amafaranga ndayafite buri kimwe cyose kirahari ubwo harabura wowe gusa gutikinga gusa ukavuga ati ndemeye imisomo Lionel kandi ga Lionel buriya biba bifitanye n'isano na Millionel ntabwo ube bibona se izina ry'umuntu ugasa ntakwanga kwita nawe ariko se mana yanjye koko noneho ko nigenje wa busore nzabacika gute ubu se oke ubu ngubu ngiye kubagerageza uzemera icyo kigerageza akumva yuko agomba kucyakira niwe tuzabana ariko se shiri wowe kutansubiza wambwiye ndimo ndivugisha bimeze bite wansubije ukambwira ati birakunda cyangwa ntabwo bikunda nyine impamvu njye nanga ko duhita dukora ubukwe nyine ndwaye kanseri rero niyo mpamvu nyine njye nanga yuko nakora n'umuntu ubukwe ubundi nyine akazababara akazabaho ababaye none se Diyone nyine ubwo urumva twabana kandi urumva twakora ubukwe koko gusirake ibyo bintu mbwiye neza nibyo cyangwa urimo urabeshya ariko wenda reka nizere ko wenda wasanga ndyamye wenda nk'abanye ibyo ndi kumva atari byo biri mu matwi yanjye urwaye kanseri cyangwa urimo urashaka kunyumva ndayirwaye ahubwo yayindi y'ikigugu na n'ubu ngubu ndetse kwa muganga bambwiye ko nsigaje imyaka 7 yonyine ufite ibyangombwa byo kwa muganga ndabifite rwose ahubwo mushaka muze tugende mu rugo mbibere mubinyereke njye nta byangombwa nkeneye kubona ngo nta byangombwa nkeneye kubona ndabaga wifashe singiye ko nshaka umugore tuzasazana ndashaka umugore
uzamara imyaka irindwi. Imyaka irindwi se ntabwo numwe. Nuko uvuze kandi arawe nizeraga. Nuko uvuze ariko nizeraga agenda. Upfa kuba urwaye kanseri. Kanseri isirakira. Uzi ni njye wayiteye. None se Pasiliyone mwambabariye. Mukanihangana pe basi uwo myaka irindwi akaba ari mwebwe tuyibanamo ko mbakunda koko ko numva ari mwebwe nkunda cyane tumara imyaka irindwi umurabo uzabona undi mugabo nawe usigaje nk'imyaka irindwi nta kibazo ahubwo hari ahantu nari ngiye nuko nari ngutwaye mu modoka hari umuntu nari ngiye kureba hano inyuma nari nyuze ku rugo rwe waba mfiri mu modoka gato nkabaza kureba kubona n'uwo mugabo ibyo ntari bihangane sibyo kandi ubu muri uzakira umva kiravuga aho gusohoka sohoka se sohoka mukingure sohoka sohoka hari umuntu ngiye kureba urukundo rwawe ndarubonye ntacyo urukundo rwanjye urarubonye wese wakwita mu ruzi rwitwa ikizima ceceka aho ngaho wanyama we noneho ikibazo cyarabye cyakemutse umva yabeshye Lionel yuko kwa muganga basanze arwaye kanseri bakamuha imyaka irindwi Lionel akimara kubyumva kwihangana biramunanira rekada ahita amusohora mu modoka nabi ubu ngubu bamaze gutandukana uwa mbere aragiye abandi arabakira ati ese bariya bantu bariya basore bose ntibamuvaho azasigaraho wenyine kandi kiriya kintu yahimbye kirakomeye njyewe rero uko mbibona umva afite gushiduka bariya abasore bose bagiye erega mama nawe yagiye kubihimba afite icyo yizeye ko bashobora kugenda cyangwa ntibagende none se mama mu murenge basezerana iki cyangwa imbere y'imana ntibasezerana kuzabana mu byiza no mu bibi bivuze yuko ari muri abo basore batatu niba nta n'umwe wavamo wakwihanganira uburwayi bwiwe mama niyo baramuka b'abantu ba yamuta ariko uzi ko ibyo bintu uvuze ari byo niba koko nta wakwihanganira uburwayi bwe kuko rero muri iyi si ntawe uzigihe azapfira hasi kuriya wihaye garanti none se mama urumva muri abo bantu habuzemo umuntu n'umwe wabyihanganira abaretse hari ikintu yabahombye ahubwo umuntu yakabanye n'umuntu kuko azi ko amukunda koko ahubwo mama nanjye biranyigishije ahubwo se nakiyagiye mama mbonye atuma keza ngo najye kumurebera ganza na kirisi umva rwose sinzi ibintu agiye kubakoresha pe harya mwese ntidukundana yego none se ko mutangiye kuvugira rero none se sheri ntiwaruvuze ngo twese turagukunda njyewe nikirije nawe ahita azamo kandi ngira ngo n'ubundi urabizi nganza yaje nyuma kandi nyine ngira ngo urabizi umugabo ni uwabanje aya rata sheri urabizi ko akambere karyoha ariko akanyuma katarusha naho kirisi rero ibyo aguma ahoragura ubundi se yavaga amajya kandi n'ubundi sheri ngira ngo urabizi umusarura cyakodesha gusa urumva afite ahazaza oya njye nyine ntabwo ndi mu by'imitungo waba uyifite cyangwa utayifite byose ni kimwe none se mwese ko mubibona nyine ko mubwiye ko munkunda murabona mwese twabana mugasheri rwose urabizi ko ngukunda bana nanjye kandi wibuke yuko wambabariye ngese ntabwo yanyemereye urukundo ariko ubundi wowe wajya ureka kumbangamira reka nze mbikwereke oya reka rero mwumve wo mwese mwumve wo oya mwumve isari ubundi bite byawe yesu ubundi ikintu gituma cyatumye mbahamagara rero ngiye kubabwira impamvu nyine mpora mbabwira ngo mube muretse mu by'ukuri rero mwese ndabakunda cyane cyane ko Chris ari nawe wambuje na Ganza none se sheri kuba warahuye na Ganza ku mpamvu zanjye bivuze yuko ugiye kumundutisha ariko se wagabanyije amagambo tukumva atakomeza sheri
Jyewe rero ntago ari uko ndakunda pe si nuko ntifuza ubukwe ahubwo mfite ikibazo. Sheri mbwira ikibazo ufite tugikemure kugira ngo ubuzima bwacu bugende neza tuba tugomba gufashanya. Umva Sheri ganza mwihorere ube ari njye uza kubwira njyenyine aragufasha iki? Jye rero ntabatindiye rwose jye ndwaye kanseri rero bampaye imyaka irindwi ubu ngubu nsigaje itanu yonyine kugira ngo mpfe. Noneho muri mwebwe rero ntuzemera ko tubana muri iyo myaka itanu kuko njyewe nanze kubicira ubuzima bwe nambwize ukuri rero. Ariko se Rakiko kubera iki igihe twakundaniye cyose ibyo bintu utigeze ubimbwira? Koko umaze imyaka ibiri urwaye ibyo bintu ntabwo ari ngombwa ko nari kubimenya. Wowe hitamo nimba ubana nawe cyangwa nimba utabana nawe ubivuge. Wese wamuhisemo. Ariko se ko mutangiye kuniraterana kandi mwambwiraga yuko mwese mu nkunda. Gose ngenda cyari mutoya ubwo nyine niba arahisemo ganza njyana nyine njyewe ibyo ntabwo nabyihanganira rwose. Sheri njyewe nagukundaga by'ukuri niyo mpamvu iyo myaka itanu njye nzayihanganira ndetse niyo wanapfa nkashaka undi mudamu ariko nzaba nta rukundo. Mujyane ba kanzana nigenze. Muraho neza. Muraho. Tubashimiye kuba mukurikirana filimi zacu nk'abafana bacu cyangwa aba followers bacu. Turi aha ngaha rero tubasaba ubufasha rwose subscribe naho tuzamukira naho dukura ubushobozi bwo kugira ngo dukomeze gukora izindi filimi. Turabasaba rwose umuntu utareba akana subscribe. Ayikande subscribe kandi barimo iyo wayikanze biba bihagije. Ariko nimba utari wayikanda dufashe rwose kandi subscribe natwe turebe ko twazamuka dukomeze kuba ibihangano kandi byiza. Nibyo ni ukuri subscribe niwo dukura ubushobozi bwo kuguma tubagezaho filimi nk'uko muzifuza rwose nimudufashe ni ubufasha turi kubasaba ntabwo turi kubategeka rwose tubasabye tubinginga pe ntitubabare muziduhe mujye mukanda na like ndetse na comment mutazibagirwa.